Aca, uracyabaye ibyiriya? Ndiyo. Utuye kure, uracyatuye hakurya iriya kaje vuba? Niho nyituye, niho nuye. Ayayayaya, hariya sinahaba. Ndabizi impamvu. Mwebwe reka nkubwire, muzaze iwacu, iterambere ryaratwegereye. Iwacu nta n'ubujura bubayo, ahantu haba hameze neza. Dore ushatse wamenya no kumuhana nawe umwanda, ibyo wasiga byose nta muntu wabitwara, ubwo biba birinzwe, biba bifite umutekano. Rero hariya za Kakininda muveyo, muze muture mu mujyi wacu. Hariya rero umbwiye ngo nyahe. Ubwo wanya ku muhanda ntawagukorera ku bintu byawe biba birinzwe. None mwebwe ngo muri gusiga mwikurikije inzugi. Niyo mpamvu tuhatuye. Mugumane iterambere ryanyu. Tugende. Yewe, nawe ntabwo biba byoroshye, mba mugira inama ngo muture ahantu heza. Hariya hano utuye nanjye sinahatuye. Kubera ko se twe ibintu byacu tubyangirika, ntibigire ikibazo bihura nabyo. Ko dushyira agapfukamunwa tugiye kugishyira. Yewe, mugerageze, njye mwene njye sinahaba hari. Yamaye kajya kureba yamaye. Yewe, urira wasoma urira mwana. Tugende, nidusanga ari imfubyi kwa mushi. Reka nkubwire, wasare b'abana bihaye ingeso zo kujugunya abana, bakabyara bakajugunya abana gaho. Zandaye. Mbabarira tugende mwana, turebe dutabare mwene data. Tugende. Yewe, tutabare umuvandimwe wacu w'umurukundo wacu. Wasaga ari ubuhinzi. Ahaha, ni umuntu mukuru uri kurira, niko we. Niko sha, ziba aho ngaho. Umuntu w'umugabo ufite ubwanwa ararira. Mwese sinubwo muri kumbaza mutabanje kumbaza icyatumye ndi. Ok, ngaho cece kuvuga ikibazo wahuye nacyo. Ikibazo nahuye nacyo usura ushinzwe kukireba. Watubwiye tukagira icyo tugufasha. Ah, mwese mwamfashe iki ko mbona nta mbunda mufite? Mva hajya wagize, vuga gake, tubwire ikibazo ufite. Ikibazo mfite si ushaka kukimenya. Ngaho vayo hano gato, tubwire ikibazo ufite. Vayo, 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 uvuge ikibazo ufite. Ngaho reka, ngaho uvuge ikibazo ufite. Wabaye iki? Njye mureke mbabwire ikibazo mfite. Mwebwe ikibazo ni uko mwihuta muza mutabaze mubaze impamvu umuntu yatumye arira. Ikibazo mfite, banyibye. Bakwita iki? Ibyo wanjye banyibye sinzwe kubimenya, mbikubwiye nawe wari. Vuga tugufashe, ikintu bakwibye ni igiki? Sha, umva, natakubeshya, banyibye urwembe n'imakasi. Umuntu w'umugabo ararira nk'uruhinja bamwibye urwembe. N'urwembe. Yebera sha, uraseka utangiye no kwishima. Ewe, narumiwe koko, urugo rwawe rwari rugizwe n'urwembe n'imakasi, babitwaye none uri None se kurira. sha, wamanje ukambaza akamaro byari bimfitiye. Aha. Ngaho tubwire. Tubwire. Mubwire. Ni akahe kamaro byari bikumare kugira ngo urire nk'uruhinja? Uruhinja. Nje mbwiza ukuri kandi umbwize ukuri. Reka nze mbikubwire, imakasi yanyogoshaga urwembe rukanconga. Abanyumvira nibyo bituma umuntu arira. Nk'uruhinja. Bibaho se? No se ubundi kuri kuvuga ngo ndira n'uruhinja, uri kubona ndi umuntu mukuru. Mbese nmubaze, bakogoshaga? Rwanyogoshaga. Aho ndeba se utaraje? Naraje, ntabwo uri kubona se? Yewe, araraje koko, uraraje. Ewe, araraje koko, reka nkubwire, nta bufasha namuha, komeza amarira. None se ubwo mumfashije iki? Komeza amarira, umuntu w'umugabo. Ariko urazi. Warakoze kuraza. Nimushake mwigenda, ariko umuntu wanyibye ndaza kumurogesha. Umva, warakoze kuraza. Eh. Yewe we.